Ndabaramukije mu izina rya Yesu, bakundwa bene data, muri uyu mwanya w'umugisha, umwanya w'umunezero n'ibyishimo, nongeye kubaha ikaze. Ndagushimira cyane wowe wafashe umwanya wawe, waba uri mu kazi, waba uri mu rugendo, aho urimo kugenda, waba uri mu rugo, ugafata igihe cyo kumva ijambo ry'Imana binyuze kuri YouTube channel iyi ya Beacon TV. Imana iguha umugisha n'iby'igiciro. Nagira ngo nkubwire ngo ijwi ry'Imana rirahari, gukora kwayo kuriho kugira ngo ikomeze kukugirira neza, igukure mu rwego igushyira mu rundi, kugeza ku kigero runaka yishimira binyuze mu kumenya ijambo ryayo. Imana iguha umugisha. Nagira ngo nanone mu gihe cyawe gito ufata akanya gatoya usengane nanjye mbere yo kumva ijambo ry'Imana. Dushimire Imana kubw'uyu mwanya, tunawiragiza kugira ngo ibane natwe. Data, mu izina ryera rya Yesu Kristo, nguhaye icyubahiro. Ndagushimye Jehova, nguhereye icyubahiro imirimo n'ibitangaza byawe. Ndagushimira iyi saha y'umugisha, Mana ya Isirayeli, wemeye yuko mba mpagaze aka kanya, ukamera ko akanwa kanjye kabumburira kunyuzwamo ineza yawe, kugira ngo ubashe guha ubwoko bwawe ikiri Mwami Imana icy'agaciro ku buzima bwabo. Izina ryawe rishimwe mu izina rya Yesu. Mwuka wera, ndongera ndakwinginze ngo umanukire ku bana nanjye, mbumbura akanwa simvuga ibyo nshaka, ahubwo ibyo ushaka aba ari byo bisohora muri jye, kugira ngo bisohoze gushaka n'ubwami bwa Data. Izina ryawe Mwami rihabwa icyubahiro. Urakoze, uha umugisha umuntu wese unkurikiye, umuntu wese uzumvira ijambo ahabwa umugisha nawe wo guhinduka mu buryo butagaragara bw'umwuka ndetse no mu buryo bugaragara, kugira ngo icyubahiro cyawe abe ari cyo kiganza. Urakoze Mana ya Isaka na Yakobo, izina ryawe rishimwe. Ubwenge buturuka aho uri nibwo nakiriye, gushaka kwawe niko mpaye ikaze. Icyubahiro kigusubire mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen. Imana iguha umugisha. Tugiye kuganira ku ijambo risa naho ari ubwiru bukomeye, rivuga ngo ntuhe urwaho abica inzozi zawe, cyangwa se ntuhe umwanya mu kinyarwanda cyoroshye abantu bashinzwe kwica inzozi. Mu mibereho y'abantu bose babaho ku isi, habaho abantu babiri mu buzima bw'umuntu. Habaho umuntu ushobora kugutera imbaraga, akagutera umwete, wamubwira uti mba numva rwose nshaka ko bigenda gutya, mba numva nzaba umuntu uyu n'uyu, njya numva nubwo bikomeye ariko mu mutima wanjye cyangwa se mu bitekerezo byanjye nifuza kuzaba umuntu runaka. Uwo muntu akakubwira ati birakomeye ariko birashoboka, ubwo ubishaka bizakunda, uzabiharanire uzabigeraho. Hakabaho n'undi ushobora kumva uvuga uti ariko buriya mba numva mu myaka 15 iri imbere nzaba mfite inzu yanjye muri uyu mujyi wa Kigali. Naza akabwira ati baba nyumvira nawe ahantu hereye, ubu utari wabasha no kwishyura ubukode bw'inzu igaragara, ukazaba utuza inzu yawe mu mujyi wa Kigali. Ibyo bintu bibaho. Urifuje, urigereranyije, ufite ubwibone, urimo urishyira mu mwanya utari uwawe. Wabaye utekereza nk'uko umeze. Ninde w'iwanyu, ninde so wanyu, ninde muntu wo mu muryango wanyu wigeze utunga inzu mu mujyi wa Kigali kugira ngo nawe ube uwa kabiri? Mu by'ukuri urwo ni urugero rutoya. Abo bantu bombi rero babaho mu buzima bw'abantu, kandi mu by'ukuri ni abanyamumaro mu gihe cyabo, kuko umwe aba afite imbaraga imuri inyuma ishobora kugutera kugera n'aho utakabaye ugera, kuko imbaraga zikomeye ziba mu bitekerezo by'umuntu kurusha wenda mu bifatika, kuko ibifatika aba ari umusaruro cyangwa se aba ari ibigaragara by'ibyamaze gukorerwa hiherereye. Imana nihimbazwe cyane. Rero uwo muntu ugutera ingabo mu bitugu akakubwira ati birashoboka, dusengane mwene Data bizemera, ndabona bizakunda, kubera yuko si wowe wa mbere, hari n'abandi rwose babashije kuzubaka, nawe Imana izagushyigikira. Urwo ni urugero rutoya. Hakabaho n'undi uvuga ati cyakora we ugira ibyo wifuza rwose, ubu si ibintu urimo ni ibiki nkawe, ushingiye no ku gihagararo cyawe, banza wirebe ufite kapita ingana iki, uzashora ngahe, urumva bizakomoka he? Kwanza iyo myaka 15 uvuga n'ubutaka buzaba bwarahenze cyane, bizaba bidagishoboka. No mu gishushanyo cy'umujyi wa Kigali, dore hazaba hubakwa amazu meze gutya na gutya, ntabwo wowe urimo ubyikuremo byibagirwe, ahubwo udufaranga duke uzabona uzabushakisha akantu k'agaporoti mu cyaro bikitwa uyu munsi. Imana nishimwe cyane.
umuntu nk'uwo rero mu by'ukuri aba afite umwuka wa Satani umuriho kandi urimo kurunguruka imbere hawe hazaza ushaka kugira ngo akuvutse kugira neza kw'Imana kuri ku buzima bwawe. Ikintu rero ufite nk'inshingano nyamukuru ntabwo ari ugusubiranya nawe no guterana amagambo, ntabwo ari uguhangana nawe, ahubwo ni ukumutera umugongo kugira ngo ubashe kugera aho ugomba kugera. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Turaba tureba ibyitegererezo by'abizera batubanjirije mu ijambo ry'Imana. Umuntu umwe witwa Yosefu yigeze kuba ari aho arota inzozi. Yari umwana mutoya cyane, ari we muto cyane muri bene se bose. Arangije ngo arota ngo bagiye mu murima ngo batutira ingano, hanyuma ngo babaye baraho abona niba ari imiganda ukuntu bahambira ingano bamaze gusarura iko ari 10 ngo yikubita hasi ngo n'inyenyeri n'ukwezi ngo byose bimwikubita imbere. Arangije atariko narose ibintu biteye ubwoba, araza ngo abirotorera bene se, abirotorera na se na nyina, ngo baravuga ati wa mwana w'ibintu warose biteye ubwoba ntibibaho. Bivuze ko bene se bose bazakwikubita imbere bakagukorera, ndetse na so na nyoko. Ni ibintu bitabaho biteye ubwoba ntibishoboka. Ntekereza ko nubwo Bibiliya itagigaragaza yuko Yosefu nawe yari afite ubwoba, ariko mu by'ukuri yari abufite. Yaza kuba atabufite ntabwo yari kwirukanka ngo ajye kubabwira uko ibyo bintu bimeze. Oya, ahubwo yumvise nawe muri we yabuze amahoro, yananiwe kubikontorora ngo abitunge abibane kugeza mu gihe runaka atarazi bizasohorera. Uwo mwana muto utari ufite ubundi bujyanama ku ruhande, utari ufite undi mufasha washoboraga kumuba hafi ngo amubwire ati izo nzozi zivuze yuko wenda uzaba umutwaro ukomeye, bikagenda gutya na gutya, rero dore ukuntu umuntu uzaba nk'uwo nguwo abigenza. Haleluya. Ahubwo yarahungabanye, agira icyuho gikomeye, kuko abo yisangagamo yumvaga azaboneramo gutabarwa, ahubwo ngo byabahagaritse imitima, ngo ndetse bituma bene se bamwanga cyane. Niko Itangiriro 37 hatubwira. Imana ihimbazwe cyane. Bakora utuntu tw'udutricks twinshi, baramujugunya mu mwobo utagira amazi muremure, bica intama, mwenda we bawushiraho amaraso, ibintu byose mbese by'ibimenyetso bigaragaza ko atakiriho kandi atazongera no kubaho. Barangije baramugurisha, Abishimayeli baramutwara, ibintu biba bibi cyane. Mu by'ukuri Yosefu ushingiye ku kuntu yari yarose, uyu mwana muto cyane, nta hantu Bibiliya tugaragariza yuko yari mu masengesho yo kwiriza ubusa, nibura ngo abisaba Imana imugenderere imuzanire ibyo bintu. Nagira ngo nkubwire ngo inzozi zawe akenshi aba ari ubuhanuzi, ntabwo ari ugupfa kurota gusa. Zishobora kuza mu nzozi z'ibitotsi nk'uko tubona Yosefu byagenze, zishobora kuza no mu nzozi z'ibitekerezo, ukabura aho gusa ukumva ugize iyerekwa runaka, hari ibintu wumva utarimo kubona uyu munsi ariko ugomba kuzabona, kuko nyine biba byamaze kuba muri wowe imbere, kuko ariko Imana yabishatse. Imana ihimbazwe cyane. Rero kubera icyizere cyinshi Yosefu yari afitiye bene se na se na nyina, yihutiye kubabwira ibyo bintu bikomeye mu by'ukuri byamurushaga uburemere atarashoboye kubika muri we, ariko birangije bimubera ikintu gisa n'ikigoranye cyane, bituma atandukana n'umuryango we akiri umwana mutoya. Ariko kuko yagize amahirwe yo gutandukana nabo, uko byamera kose aho yanyuze hose mu marushywa, ntabwo byabujije inzozi za Yosefu gusohora. Imana ihimbazwe cyane, kubera ko ntabwo Imana igirotesha umuntu inzozi akenshi ari ku nyungu z'indayi. Oya, ahubwo ibifite ikirimo gukora muri icyo kinyejana ndetse no mu binyejana bizaza kubw'ubushake bwayo, kubera ko Imana yaturemye kubw'umugambi wayo. Ntabwo uri uwawe ngo wigenge wikorera ibintu ushatse byose, no way. Ahubwo uri umuntu Imana yaremye mu bushake bwayo kugira ngo inyuze muri wowe gushaka kwayo, izina ryayo rihabwe icyubahiro. Nagira ngo nkubwire ngo rero wikererezwa n'abantu bashinzwe kwica inzozi, kubera ko abantu iteka bica inzozi baba bari mu mwuka wa Satani. Ariko iteka iyo hahagurutse umuntu runaka cyangwa abantu runaka, itsinda ry'abantu benshi bashinzwe kwica inzozi, ntabwo Imana nayo irebera, kubera ko irotesha niyo kwizerwa, ibi nari inyuma y'izo nzozi kugira ngo umugambi wayo usohore. Imana nihimbazwe cyane. Reka dusome mu gitabo cy'Itangiriro ibice 40, turasoma umurongo wa 20 kugeza ku wa 23.
muri makeya kuko ntari buhasome hose, byageze igihe Yosefu yifuzwa n'umugore w'umutware muka Potifari, ashaka kumufata ku ngufu kuko yari yanze ko basambana. Yosefu kuko yubahaga Imana, akaba yari ariho umugambi w'Imana, aramubwira atoya, databuja yampaye ibyo mu rugo rwe rwose yarabinyeguriye, ariko wowe ntabwo nigeze nguhabwa. None rero ntabwo ushobora gukora icyaha kimeze gutyo n'imbere y'Imana kandi n'imbere ya databuja. Birangije undashyiramo ingufu, mu by'ukuri nawe wari umwuka wa Satani wo kwica inzozi za Yosefu, kubera ko iyo aza kugera muri Egiputa agahinduka, ngira ngo niba nawe abo ngabo n'abari abashuga dadi ntabwo mbizi, ariko iyo aza guhinduka umusambane wa muka Potifari, ntabwo umugambi w'Imana wari gusohora kuri we, kuko byajyaga kuba bimutandukanije n'urukundo rw'Imana. Imana yari kubita kimwishimira. Ariko Yosefu arangije aravuga ngo no, ninshaka mpfe ndabizi ko iki gihugu ari icy'abanyamahanga, kandi uyu nguyu ari umutware, ari umugore w'umutware, bari bungenze uko bashatse kose, nta kibazo, aho kugira ngo ncumure ku Uwiteka Imana yanjye. Imana nihimbazwe cyane. Birangije muri make ashugunywa mu nzu y'imbohe, acirwa urubanza ndetse rumufunga imyaka myinshi rwose akibagirana. Ariko igihe kimwe ngo abaziritsi b'umwami bari bafunze bakoze amakosa runaka, baza kurota inzozi, bombi zibahagarika umutima, bifuza ngo aje mu nzu y'imbohe aho bari bicaye, bati ko niyo mufite umubabaro mwinshi byagenze gute? Uburyo mubabayemo ntago busanzwe, tubanye imyaka myinshi hano, nzi uburyo mwishima n'uburyo mubabarwa, ariko uyu munsi biratandukanye. Ngo baramubwira bati twarose inzozi zikomeye kandi twabuze umuntu uziturotorera. Ubwo arangije arababwira ati ariko se nimuzimbwire, none se guhishura si ukw'Imana? Nta kibazo, muzimbwire ngewe mbarotorere. Ngo barangije barazimutekereza, arazirotora neza ukuntu zakabaye. Yosefu disi kuko ari umuntu, arangije ngo amaze kubarotorera, yari azi ko umwuka w'Imana uri muri we, ibyo avuga ari ukuri kandi bigomba gusohora. Arababwira ati kandi nimusohoka muri iyi nzu y'imbohe mugasubira imbere y'umwami, mwokabyara mwe ndabinginze, nyamuneka muzanyibuke. Ariko nta n'umwe wamwibutse, ariko ntibyanabujije inzozi ze gusohora. Reka dusome twumve muri make. Ku munsi wa gatatu niwo munsi wo kwibutsa kuvuka kwa Farawo, atekeshereza abagaragu be bose ibyo kurya, ashyira hejuru hagati y'abagaragu be umutwe w'umuhereza wa vino mukuru n'uw'umuvuzi w'imitsima mukuru, asubiza umuhereza wa vino mukuru mu buhereza bwe, ahereza Farawo igikombe, maze amanika umuvuzi w'imitsima mukuru nk'uko Yosefu yari yarabisobanuye inzozi zabo. Ariko wa muhereza wa vino mukuru ntiyibuka Yosefu, ahubwo aramwibagirwa. Imana nishimwe cyane. Haleluya. Nagira ngo mvugane n'umuntu ufite inzozi yarose, mu by'ukuri ukaba ufite igihamya cy'uko Imana yavuganye nawe, cyangwa se ukaba wumva ufite igitsikamutima, ufite conviction y'umwuka wera ikubwira ngo ibi bintu watekereje byakujemo, iri hishurirwa ufite ntabwo ari iryawe gusa nk'umuntu, ntabwo rizagarukira hano, ariko ukaba ureba uko bukeye n'uko bwije haza ibintu ari ikinyuranyo cy'iby'inzozi warose, bitanafite n'aho bihurira. Ntabwo nzi imyaka umaze muri iyo mibereho, ariko mu by'ukuri nagira ngo ubwire ngo inzira y'Imana ntaho ihuriye n'inzira y'abantu. Yosefu ushingiye ku kuntu yari ababaye igihe kirekire kandi yiyumvamo yuko azaba umutware ndetse w'ubwoko bw'Abaheburayo, bene se n'Abayuda n'Abisirayeli, we ku giti cye yumvaga yuko Imana itabeshya. Ntekereza ko igihe cyose yari amaze agenda anasengera muri izo nzozi, agenda agerageza kurushaho guhishurirwa, Imana yagendaga imusobanurira ibyo ari byo, kuko umuntu ufite ubushobozi bwo gusobanura inzozi z'abandi barose burya abasha no gusobanukirwa ize neza. Ariko uko Imana yarushagaho kumubwira ko ibyo yarose bizasohora, niko yabonaga inzira zo gusohora kwabyo zigenda marshariye, zigenda zisubira inyuma, ahubwo zirushaho kuzamba no kuzahara. Imana ihimbazwe cyane. Yaravugaga ati nk'ubu koko umwami azahamagara ryari bariya baziritsi ba vino n'uriya muvuzi w'imitsima, ngo nibamara kumuvugira imbere bavuge batari ko hari umuntu twasize mu buroko witwa Yosefu. Nyagasani mwami, niba tukugiriyeho umugisha, please nawe mukureyo kandi azakubera umugaragu mwiza. Oh yeah.
ntabwo ari ko imana ikora, ntabwo imana ishaka abasisita, ntabwo ishaka abayoroherezaho iyo igomba kugira icyo ikora, ahubwo ikorera byose kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Haleluya. Mu by'ukuri gusohora kw'inzozi za Yozefu, itangiriro ryako ryaje kuba imyaka 2 nyuma y'uko aba bantu basohoka muri gereza. Birangije biza mu bice 41 umurongo wa 14 dusome kugeza ku wa 16 ngo maze Farawo ahamagaza Yozefu, nasimbutse cyane kuko yarose inzozi zikomeye, ahamagara abakonikoni n'abapfumu n'abandi bose ngo bamurotorere biranga. Nibwo wa muziritsi wa vino yaje kwibuka ko yamurotoreye inzozi kandi zigasohora. Aravuga ati ariko hari umuhungu uri ahantu muri gereza ushobora kugerageza ajya arotora inzozi, nanjye izanjye yarazirotoreye bigenda gutyo. Hanyuma kuri 14 hakavuga ngo maze Farawo ahamagaza Yozefu, amuhubura mu nzu y'imbohe, ariko Imana ni umukozi w'umuhanga. Amuhubura mu nzu y'imbohe, ariyogoshesha, yambara indi myenda, yinjiraho Farawo ari. Farawo abwira Yozefu ati narose none ntawe ushobora kunsobanurira, numvise bavuga yuko ubasha gusobanura inzozi bakurotoreye. Yozefu asubiza Farawo ati sijye Imana niyo iri busubize Farawo amagambo y'amahoro. Imana nihimbazwe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Nagira ngo nkubwire ngo niba wararose inzozi z'umubaro utari wibagirana, imyaka itari yicuma ngo ugeraho nawe wumva wicuza icyo waroteye, ntabwo Imana iragira icyo ikora. Haleluya. Noneho uyu munsi ndimo kubona uyu pasiteri avuga ibintu bikomeye bitaryoshye, ariko uku niko kuri ku ijambo ry'Imana. Utari wibagirana, utari watakara, inshuti zitaragukuraho amaboko, nagira ngo nkubwire ngo ntabwo uraba qualified ku kigero gihesheje Imana icyubahiro cyo kuguhagarika hirengeye hayo kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Ndabisubiramo. Iyi Imana ifite aho ikujyana hakomeye, iyi Imana yakurotesheje inzozi z'umumaro zitagarukira kuri wowe n'inzu ya so, ahubwo zifitiye umumaro generation, zifitiye umumaro igihugu, zifitiye umumaro isi. Ntabwo ishobora gupfa kugusohokana utari wibagirana, ntabwo ishobora gupfa kubisohoza inshuti zitaraguhana, abantu bataragushidikanyaho, kubera ko Imana ikunda icyubahiro cyayo. Ejo hatazagira uzabyiyitirira akavuga ati ni ngewe wamusapotinze disi, iyo ntahaba, iyo ntahahagarara, ntabwo biri yavuga ko ari Imana byari bushoboke. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Haleluya. Yozefu ngo ababaziritsi ba vino n'umuvuzi w'imitsima mukuru baramwibagiwe bose, ari wari ugiye gupfa ari n'uwabayeho, bose baramwibagirwa. Kugeza igihe indi myaka yarangiriye haza kuba anniversaire, iraba nayo barishima baranezerwa, birarangira biribagirana. Igihe kimwe kuko Imana ibiri ku mugambi wayo yagombaga kugira icyo ikora kugira ngo ibyo yashatse kunyuza muri Yozefu bisohore. Irangije avuga iti no, you know what Farawo, ni wowe ufite icyo uri bukore kuri Yozefu. So kuva ari wowe ugomba kugira icyo ukora kuri gereza ye na buriya buroko, ntabwo iri joro uri businzire, urarota inzozi zikubuza amahoro. Haleluya. Imana ni nziza cyane. Arangije ngo arota inzozi zimuhagarika umutima, arota ibintu atigeze kurota, arabishakisha mu bwenge bwe nk'umwami w'igihugu gikomeye nka Egiputa, ntiyabasha kubisingira. Ahamagara abacurabwenge be baraterana, baraza bagerageza mu bitabo bize no mu masomo bafite, babona ntibyemeye. Ahamagara abakonikoni n'abapfumu, batera inzuzi, barahindukiza, nabyo ntibyakunda, kubera ko igihe cya Yozefu cyari cyageze. Haleluya. Imana nishimwe cyane. Nagira ngo mvugane n'umuntu uri mu kugeragezwa n'inzozi.
ndasa n'utagufitiye ijambo riryoshye aka kanya, ndimo kukubwira ngo komeza guhanga ijuru amaso, utegereze igihe cy'Imana. Oya wishyuhaguze ngo ushake uri bugufatireho kuri uwo mutwaro ngo agusunikireho urebe ko nibura byakwihutaho gake. Imana niyo kwizerwa, niyo yacanye uwo muriro, niyo yawenyegeje, kandi ni nayo izawugusohora muri zahabu nziza kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Imana nishimwe cyane. Haleluya, Yesu nashimwe. Hanyuma ngo birangije, Farawo amaze kubura amahoro, abantu bose bakorifayingaga, bari bakwiriye kuba ari bo begera umwami, bakavuga kumva, kuko bavugaga nyine bafite na supporting document, bafite ibyo berekana, bafite aho banyuze hagaragara, ngo baravuga bose habura igisubizo. Birangije baravuga bati ariko gushoberwa ni ugushoberwa, ariko n'uwashakisha nibura no mu gihugu cy'ahandi umuntu ushobora gusobanurira umwami inzozi. Hanyuma ngo umuziritsi wa vino mukuru aravuga ati ariko mwami nyagasani, hari umuntu nibutse witwa Yosefu umunyagano wacu waheze mu nzu y'imbohe. Uriya muntu ariho umwuka w'Imana, yadusobanuriye inzozi igena runaka zirasohora, ariko we umuhamagaye ukamubwira naho ahari atabishobora 100%, ariko yabishobora. Birangije ngo umwami aravuga ngo nimumuzane. Bibiliya nziza y'ikinyarwanda nsomye iravuga ngo bamuhuburayo. Bwana Yesu asifiwe. Bakoresha ingufu zihuse kugira ngo Farawo ye gukomeza guhangayika no kubura igisubizo, ariko mu by'ukuri siko byari bimeze, ahubwo igihe cyo gutabarwa kwa Yosefu cyari kigeze. Imana nishimwe cyane. Nagira ngo nkubwire ngo utari wibagirana ntihazaboneka imbaraga iguhuburayo, kubera ko Yosefu ntago bamuzanye nk'umuntu uri aho ngaho w'umusivili cyenyegi ngo bamuzane batereke imbere ya Farawo. No, ngo barabanje bamujyana muri saro, ntekereza ko nayo ari y'ibwami, ni Bibiliya ibivuze, ngo baramwogosha imisatsi, baramwuhagira, bamwambika imyambaro myiza, barangije bamutungura imbere ya Farawo ashyitse. Haleluya. Kubera iki? Yosefu yari yaragize igihe cyo kutabona aho bajya muri saro, kubera ko yararamiye mu nzu y'imbohe kandi adafite umuvuganira ngo amwibuke. Ariko Imana ya Isirayeli bavuganaga ku manywa na nijoro, yari irimo umubwira ngo va oya, buretse izo saro urimo kuririra za 500 z'ababoyi bo kwa Potifari ntago zikikubereye, ushingiye ku bushuti mfitanye nawe, ushingiye ku giciro urimo kwishyura hano muri iyi nzu y'imbohe, ntago zikiri zawe. Wowe gusa komera, ndi kumwe nawe, hari saro idasanzwe ndimo kugutegurira. Iyo myambaro isanzwe ya uniform z'abaziritsi ba vino bakora mu bikari byo kwa Potifari ntago ikiri yawe kwambara, kubera ko waje muri iki gihugu kuri mission, waje muri iki gihugu wataye umuryango wawe, uri muri iyi mibabaro kubw'izina ryanjye ryera ry'icyubahiro. Nyamuneka ayo magambo arabishye ku muntu uri mu nzu y'imbohe, ariko nagira ngo nkubwire ngo Imana niyo kwizerwa. Ntabwo yakujugunye mu nzu y'imbohe ngo kwibagirwe, ntabwo yahagushyize ngo irekeraho. Haleluya. Ahubwo itegereje guhesha izina ryayo icyubahiro. Imana nihimbazwe cyane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni iby'igiciro gikomeye cyane. Ushobora kuba uri aho wibaza utariko ubundi umuntu wica inzozi ni umuntu uteye uti. Ushobora inzozi zawe zishobora kwicwa n'umugabo wawe, cyangwa n'umugore wawe wishaki, cyangwa se n'umuvandimwe, cyangwa se n'umubyeyi, cyangwa se n'inshuti. Biterwa n'umuntu uwo ari we wese ushobora kukugiraho amaboko, kandi Satani ashobora kunyuramo ngo akoreshe. Ariko nagira ngo nkubwire ngo ibanga ryawe rikomeye ntabwo ari uguhangana n'uwica inzozi, ahubwo ni ukumutera umugongo ukahanga amaso nyiri kukurotesha izo nzozi zawe. Imana nihimbazwe cyane. Yesu nashimwe. Igihe kimwe Yesu ngo yari ari i Galilaya, arangije akora ibitangaza bikomeye cyane. Abamugaye baragenda, impumyi zirahumuka, abarwayi barakira. Ngo abantu baramwizera. Ariko barangije abafarisayo barabata ariko ntacyo turakora, reka dukomeze twegere turebe uko ibyuriya biri burangire. Yesu nawe ngo abonye baje ari igihiriri cyinshi, arabati no, aha hantu haringaniye, abangaba bashobora kuza kumbyiga. Ngo arangije azamuka ku musozi hejuru. Amaze kugera ku musozi ngo yicaranye n'abigishwa be, n'ubundi abantu barakomeza baraza. Abantu rwose bakunda ahantu hari ibintu byiza, niko bimera mu isi. Barabati aho indwara zikirira
aho abadayimoni bahungira, byaba ari umwanzi, byaba ari Imana, ariko twebwe mbehe tugiyeyo. Imana nishimwe cyane. Birangije ngo baraza, akibabona baturuka kure kubera ko ngo bwari bwije, abaza umwe mu bigishwa be, ariko aba bantu barimo baza turabagaburira iki? Undi ngo arangije amwe ariko Yesu koko uburaro rugasanga bashobora kurya, barye iki kibahaza abantu bangana gutya? Naho twafata amadenari yose dufite ko adashobora kubagurira ibyo kurya ngo bahage. Imana ihimbazwe cyane. Ngo birangije Yesu aramureba, ariko Bibiliya ivuga amagambo akomeye, kubera ko Imana yacu ari umukozi w'umuhanga. Birangije ngo barababwira ati ariko murebe aho ngaho hafi ikintu mushobora kubagaburira. Ariko ngo yabimubajije ngo amugerageze kuko yari azi icyo ari bukore. Niba imbaraga y'umwijima yashakaga kwica inzozi za Kristo muri misiyo yamuzanye ku isi, ari umwana w'Imana, ari Imana mwana, kandi Satani agashaka kumwicira inzozi anyuze muri umwe mu ntumwa ze zamukurikiye zimwemeye. Nagira ngo nkubwire ngo keretse izo nzozi niba ari wowe wazishushanyije, zivuye mu ntekerezo zawe gusa, ntaho zihuriye n'umugambi w'Imana. Ariko ntabwo ushobora kubaho ngo uzarote inzozi zihesheje Imana icyubahiro, zirinde zisohora nta kugeragezwa kubayeho. Ariko ngombwa ni kimwe, inzozi zivuye ku Mana zisohozwa no guhanga Imana amaso. Byatinda byatebuka, Imana niyo kwizerwa. Haleluya, Yesu nahimbazwe cyane. Kadusome ijambo ry'Imana. Tugiye kureba abantu b'Imana babayeho hano mu isi, ariko bakabaho bahamwa n'Imana, Imana ibemera, ndetse yarakoze n'ibintu birengeje kimwe, igaragaza ko ari abantu badasanzwe, ariko inzozi barose zikabagerageza, cyangwa se umugambi w'Imana wari ku buzima bwabo ugatuma bahungabana mu mutima. Turasoma Zaburi ya 22, umurongo ni wa 2 kugeza ku wa 5. Hano ni Zaburi ya Dawidi, haravuga ngo Mana yanjye niki kikundekesheje, ukaba kure ntuntabare, kure y'amagambo yo mu kanwa kanjye. Mana yanjye ntakira ku manywa, ntusubize, ntakirana nijoro simpore. Ariko uri uwera, intebe yawe igoswe n'ishimwe ry'Abisirayeli. Basogokuruza barakwiringiraga, nawe ukabakiza. Imana ihimbazwe cyane. Uyu mugaragu w'Imana Dawidi, Imana yari yaramutumyeho umuhanuzi Samweli. Aza umwana yibereye mu ishyamba aragiye intama, Imana imutumaho kubera ko hari icyo yabonaga muri Dawidi, ishaka ko azagira icyaba cyo mu gihe runaka mu gihugu cy'Abisirayeli, akaba umwami wimitswe n'Imana. Mu by'ukuri asa naho ari we wamuhungabanije, kuko ntekereza ko nshingiye ku byanditswe nasomye, Dawidi nta hantu na hamwe yigeze asoma Bibiliya ngo yihamye ubwe avuga ati kandi mu gihe runaka nzaba ndi umwami w'Abisirayeli. Oya, ahubwo Imana yabishatse yatumye Samweli iramumwoherereza. Haba ibyagombaga kuba byose byo gusangirira kwa Yesayi, bakuru be bari bakwiriye, bo babaga no mu ngabo z'icyo gihugu, ntibaba ari bo batoranywa, kuko Imana niwe yashakaga. Ariko igihe kigeze, Dawidi ngo agera mu gihe atangira gushidikanya Imana, bitewe n'ibihe yari arimo. Atangira gushidikanya imbaraga z'amavuta yasutsweho, atangira gushidikanya ijambo ry'ubuhanuzi yakiriye, atangira gushidikanya amaboko y'Imana yabonye mu gihe kirenze kimwe cyangwa bibiri, bitewe n'iki? No gutinda mu ntambara no kugeragezwa kwa process yo kugira ngo inzozi yarose zizasohore. Hano aravuga ngo Mana yanjye niki kikundekesheje, ukaba kure ya ntuntabare, kure y'amagambo yo mu kanwa kanjye. Mana yanjye ntakira ku manywa, ntusubize, ntakirana nijoro simpore. Imana ihimbazwe cyane.
Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo ahari aho uri mu bihe byo kumva ugiye mu by'ukuri kubivamo cyangwa se kubikuraho amaboko, uti narasenze narasibye nabajije Imana noneho yaranacecetse nta kintu ivugana nanjye, ibi ntabwo ari byo, ahari aho naribeshye, ahari aho n'umuntu wampanuriye yari yahanuye ibinyoma, ahari aho ntabwo bimeze gutya na gutya. Ariko nagira ngo nkubwire ngo mu by'ukuri icyo uzaba cyo iteka iyo kiri mu mugambi w'Imana kiravuna, kandi ntabwo kiza uyu munsi, kuko akenshi hari igihe Imana ikwimana ikaguhisha mu bwihisho bwayo, ntihite ikurekurira muri bya bintu by'umugisha kubera yuko ibona hari ibyo igomba kubanza gutunganya. Imana yabwiye Abisirayeli bakura mu gihugu, ibaha isezerano ry'uko bazava mu gihugu cy'abaretwa bakajya mu gihugu cy'amasezerano. Irababwira ngo nzabajya imbere, ngo nesha ababisha banyu ni ruto ni ruto. Imana yashoboraga guhita ikubita Abaheti n'Abayevi byose igakura mu nzira ikabaha igihugu cy'amasezerano, ariko yahisemo kubikora ni ruto ni ruto. Imana hari igihe igifata time ihagije cyangwa igihe gihagije cyo gukora ku kibazo cyawe, cyo gukora ku isengesho cyawe, cyo guprosesinga umugambi wayo ku buzima bwawe, ariko ntabwo biba bivuze ko Imana yakuretse. Imana ni ishimwe cyane. Haleluya. Ahubwo icyo Imana iba ishaka kwigisha umwana w'umuntu ni ukuyizera no mu gihe ibyo wabonaga nk'ibyo kwishingikirizwa bidahari. Imana ihimbazwe. Imana ni Imana y'iminsi n'ibihe, niyo yaremye ijuru n'isi, niyo yaremye abantu n'ibiriho n'ibyo tutarabona. Rero ifite ikibasha gukora muri buri mibereho yose. Icyo ufite nk'inshingano zawe ni ukuyizera. Imana ihabwa icyubahiro. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Tumaze kureba icyitegererezo cya Yosefu, ukuntu yagize aho yishidikanya muri gereza, agasaba abana b'abantu akababwira ati mumvugeho, muntabare, muntakambire, mumvugire, ntibigire icyo bimara ariko ntibibuze Imana kumusohora, kugeza igihe yabereye umutware mukuru, ndetse ngo Farawo amwegurira intebe ye. Imana ihimbazwe cyane. Atari yaba CEO muri iki gihugu, mu by'ukuri inzozi za Yosefu umuntu wese yashoboraga kuzishidikanyaho, akanavuga ko yacanganyikiwe, yasaze, ubwibone ari bwo bwamutesheje iwabo kubera ibintu yajyaga yivugisha. Ariko umugambi w'Imana uraruhanya, uragerageza, ariko nta kiwubuza gusohora. Imana ihimbazwe cyane. Yesu nashimwe. Nagira ngo twongere twihute dusome ijambo ry'Imana. Turaba turimo gusatira ndetse kugana ku musozo. Dusome ijambo ry'Imana muri Mariko ibice 9 umurongo wa 22. Turahasanga naho umugabo umwe wari umaze igihe mu kigeragezo, arimo kurushywa, umwana warwaye cyane. Arangije abona ibyo Yesu yakoze, abona ibitangaza birenze kimwe, ariko arashidikanya bitewe na experience yari afite ku mwana we. Arabatahara aho Yesu abarwaye yakijije, bashaka kuba bari barwaye indwara ariko ziri koroniko, ariko zifata inyuma ku mubiri. Bashaka kuba bari bamaze igihe kinini mu bitaro cyangwa se barembeye ahantu ku nzira cyangwa mu rugo, ariko bidakabije nk'iby'uwanjye. Birangije avuga amagambo arimo gutakambira Yesu. Umurongo wa 22 n'uwa 23 haravuga ngo kenshi cyane, yavugaga ubwo ni umudayimoni wafataga uwo mwana, kenshi cyane amutura mu muriro cyangwa mu mazi ngo amwice, ariko niba ubishobora tugirira imbabazi udutabare. Yesu aramubwira ati uvuze ngo nimba mbishobora, byose bishobokera uwizeye. Yesu nahimbazwe cyane. Uyu mugabo yatinze cyane ku kibazo cy'umwana we n'uburambe bwacyo n'uburemere bwacyo, atangira abisobanurira Yesu. Ati ubu ngubu uyu mudayimoni umurwaza ntahatamushyira. Yashatse amutura mu mazi, yashatse akamutura mu muriro, amushyira ahantu hose atitaye ku bamufashe n'abamukikije. Ariko niba ubishobora rwose, twarananiwe, twe twabuze uko tugera, niba ubishobora wamukiza. Ngo Yesu aramubwira turavuze ngo nimba mbishobora, byose bishobokera bizera. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo impambi ikomeye cyane muri urwo rugendo urwa Yosefu, abahanga bandika basobanura Bibiliya bavuga yuko kiriya gihe cye cyo gutinda muri iriya ntambara yari arimo y'inzozi yarose cyahwanye n'imyaka 22. Ariko sinzi wowe imyaka umaze, ahari ushobora kuvuga uti yanjye ibaye 50, ariko utekereje neza ahari si 50 uhereye ku gihe Imana yavuga
ivuganiye nawe, ariko niyo yabayo nagira ngo nkubwire ngo Imana niyo kwizerwa kandi byose bishobokera bizera. Imana nihimbazwe cyane. Gira ibyiringiro mu mutima wawe. Mu Baheburayo haravuga ngo umuntu utizera ntashobora kunezeza Imana. Ubundi impamvu Satani ateza abisha inzozi zawe ni ukugira ngo agukayure imbaraga zo mu mutima, akumaremo ibyiringiro, agutere gushidikanya Imana, bituma Imana itakikwishimira ku buryo yihutisha ku gihe cyayo gikwiriye umugambi wayo kugira ngo usohore. Imana ihimbazwe cyane. Ariko humura, Imana niyo kwizerwa, irahari kugira ngo ikore gukomera kwayo kandi yihishurire kugira ngo iheshe izina ryayo icyubahiro. Amen, haleluya. Twongere tusome ijambo ry'Imana, Yohana ibice ni 6, niho ndi busome, nigeze kuhavuga cyane n'umurongo wa 6. Yesu yari arimo abaza abigishwa be niba bashobora kubona icyo batungisha abantu. 6 iravuga ngo icyatumye amusubiza atyo, yagira ngo amugerageze, ubwe yari azi icyo ari bukore. Filipo aramusubiza ati, imitsima yagurwa n'idenariyo 200 ntiyabakwira nubwo umuntu yarya gato. Imana nihimbazwe cyane. Haleluya. Nekereza ko Filipo uyu wari intumwa ya Yesu bari bagendanye igihe, ndetse ngo yajyaga bo abigishwa be yigishiriza muri rusange mu migani, ariko ngo akiterura akajya kwihererana n'abigishwa ku musozi ngo kugira ngo abasobanurire ibyo mu migani yigishirizemo, babashe gusobanukirwa neza ijambo ry'Imana n'icyo yashakaga kuvuga. Ariko Filipo nawe mu gihe cyose yari amaranye na Yesu no guhamagarwa yahamagawe akitaba, yari agishidikanya imirimo ya Kristo. Nagira ngo nkubwire ngo nta kigero cy'ubukiranutsi runaka cyangwa se cyo kuba umuntu ukorera Imana uhambaye gishobora gutuma inzozi zawe zitageragezwa, gishobora gutuma ibyiringiro byawe byo kugira ngo inzozi Imana yakurotesheje z'ubushake bwayo zisohore kitabasha kugira umuraba ugihungabanya cyangwa se abashaka kwica izo nzozi, kubera ko sabana ahubwo ni umwuka wa Satani wataka abo bantu kugira ngo abashe kukuvutsa ineza y'Umwami Imana. Haleluya. Ariko Yesu ku murongo wa 6, kubera ko yari Imana, ngo yabikoreye kumugerageza gusa. Yari abizi ko n'ubundi Filipo nubwo yari intumwa, ariko yari afitemo akagingo ko kutizera no kudasobanukirwa imbaraga ya Kristo yakurikiye. Imana ihimbazwe cyane. Arangije ngo yabikoreraga kumugerageza, ariko we ubwe yari azi icyo ari bukore. Byarangiye mu by'ukuri amagambo ntari bujyemo kubw'inyungu z'igihe, ntari busome imirongo ye hepfo, Yesu ngo asengeye iyo mitsima n'amafi makeya bari bavuze ko adashobora guhaza aba bantu, ngo haza 5,000 ari abagabo gusa, abagore n'abana batabazwe, ngo ndetse ngo batoraguye ubuvungukira ngo bubasha kongera kuzura intunga nyinshi n'imperezo nyinshi. Imana ishimwe cyane. Ngira ngo nkubwire ngo Imana ntago ikeneye amaboko yawe kugira ngo isohoze umugambi wayo, kugira ngo itume inzozi zawe zisohora. Irihagije izikiri bukore, ahubwo iteka igushyira muri iyo migambi kugira ngo igutegure. Impamvu ubona hari akantu runaka ikwereka, hakagira kanaka kikubwira, ni ukugira ngo itegure ibitekerezo byawe n'imyumvire yawe, gushaka kwayo kuzasohore nawe ubifitemo amakuru, kubera yuko Imana ntago ikunda gukoresha abantu ku ngufu, ahubwo ishaka ngo mugendane urugendo ku rundi, ikurere igukuze mu gihe gikwiriye, uzabasha gusohoreza ubushake bw'Imana. Haleluya. Yesu nahimbazwe cyane. Ngana ku musozo w'iri jambo, ndagira ngo nkubwire ijambo rikomeye mu by'ukuri rishobora kugufasha muri uru rugendo rw'inzozi. Turasoma Yesaya 41, ni isezerano Imana yatanze. Turasoma umurongo umwe gusa wa 10, twumve icyo ijambo ry'Imana rivuga. Uyu murongo 41:10 haravuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ntukihebe kuko ndi Imana yawe, nzajya ngukomeza ni koko nzajya ngutabara, kandi nzajya nkuramiza ukuboko kwanjye kw'iburyo niko gukiranuka kwanjye. Imana nihimbazwe cyane. Ntago Imana izakureka, ntago Imana izaguhana, yewe naho byasa n'ibikomeye burya ntago iba yabivuyemo, ahubwo ibirimo neza ari yifashe vola, ari yifashe deregisiyo, cyangwa se ari yifashe steering y'icyo kintu witwa
cyitwa inzozi zo mu buzima bwawe, y'iryo yerekwa y'uwo mugambi wayo, kugira ngo izina ryayo rihabwe icyubahiro. Irivugiye ngo ntabwo nzagusiga, sinzaguhana, ahubwo nzabana nawe, nzagukomeza, nzagufata amaboko, nzakuramira naho ubona kugiye kwikubita hasi birangiye, ngo kandi nkuramize ukuboko kwanjye kw'iburyo, ariko gukiranuka kwanjye. Imana irera, Imana irakiranuka, Imana yuzuye ubwiza n'icyubahiro, ntabwo izigera yisubira ngo yigamburuze, kubera yuko hari process zo gusohora kw'inzozi yakurotesheje cyangwa yashyize mu mutima wawe zitinze cyangwa zihuye n'imbogamizi nyinshi. Oya, kubera ko n'Imana y'ibihe byose n'ibyo wowe utari wamenya yirabizi, nta cyitungura rero, kandi yamaze gushyiraho inzira zo kwihesha icyubahiro. Imana ihimbazwe cyane. Icyo shaka kuvugana nawe ni igiki? Nagira ngo ntukererezwe n'umuntu uwo ari we wese ufite inshingano cyangwa ufite misiyo ya Satani yo kwica inzozi zawe, ahubwo itarure gatoya. Fata igihe cyo guhanga Imana amaso, gira ukuntu wihererana n'Imana, uyibaze ikivuga ku byo yavuganye nawe, umutima wawe usabane nayo. Imana ihimbazwe cyane. Haleluya. Igihe kimwe umuntu witwa Gideyoni, Abisirayeli baratewe bamererwa nabi n'abanzi babo b'Abafilisitiya, ariko Imana yari yarizigamiye Gideyoni, irangije imuha umutima w'ishyaka. Igihe kimwe ngo imutumaho marayika wayo, ngiramubwira ngo uraho Gideyoni, wa mugabo w'intwari we kandi ukomeye, ngo kandi ukundwa. Marayika aramutaka nyine, avuga ukuntu Imana ibakunda, bitayeho kandi igiye kumukoresha kugira ngo imukirishe Abisirayeli. Ngo arangije asubira mu mateka ye ati mbega we, njyewe ndi n'umuhererezi mu muryango wa Manase ni nawe uciriritse, none urashaka kuvuga ko ari jyewe ntwari ikomeye? Sinigeze njya no kuri training, ntekereza ko ari cyo yavuze, kuko yigeze avuga ko mu by'ukuri atarateguwe cyangwa se ateganijwe mu basirikare bagombaga kurwanirira Abisirayeli. Ariko Imana yabonaga Gideyoni mu by'ukuri ari we ugomba kuba igisubizo. Nagira ngo nkubwire ngo si kubw'amaboko, si kubw'imbaraga, ntabwo ari kubw'umwete wawe, ntabwo ari kubw'amashuri wize, ntabwo ari ubumenyi ufite, ahubwo ni kubwo gutoranywa kw'Imana kwaje ku buzima bwawe. Imana yashimye kugukirisha amahanga, Imana yashimye kugukoresha ibikomeye, Imana yashimye kukugirira neza. Ntushidikanye neza yayo, kuko n'ubundi ijya kuyikora ntabwo yakugishije inama. Haleluya. Nubwo Gideyoni yishidikanyije kenshi, ariko byarangiye ayoboye izo ngabo, azigeza aho zigomba kugera, kandi abasha gutsinda. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ngo ukuboko k'Uwiteka kubana nawe. Imana itangira guca igico, ica inyuma, itangira kurotesha abanzi b'Abisirayeli inzozi. Birangije ngo barota batsinzwe, byarangiye. Umuntu akajya yumva neza byashize byarangiye. Birangije ngo Uwiteka Imana ahagararana nabo, ndetse ingabo zanagabanutse, izari zijyanywe nuko zumva zifite imbaraga, zigeze zikora imyitozo ya gisirikare, zifite kabisa ibigango, zumva ziri buterure Haduyi zikamukubita hasi. Izo zose ngo Imana itanga kondisiyo, bajya kwiribira, imuha ikimenyetso, iramubwira ngo abadakwiriye naba. Sinshaka gukoresha ikivunge, ndashaka gukoresha abantu bake bagereranyije. Nagira ngo nkubwire ngo nta bintu bita Imana itakoreramo, nta bushobozi buta Imana itakoresha. Ntabwo Imana ikeneye amaboko yawe runaka kugira ngo ibashe gusohoza umugambi wayo, ahubwo ikeneye umutima wawe, kuyizera no kuyiringira no kwishikamishaho umutima, ngo ikubere ibyiringiro, nawe uyibere umwana kandi uyibere umuragwa, isohoze kugira neza kwayo kuba ari mu isi yaremye, kubera ko byose bikorera kwihesha icyubahiro. Imana iguha umugisha. Nagira ngo nkubwire ngo komera ushikame. Ubugari bwawe ntaho buhuriye n'ubushake bw'Imana. Amateka yawe ntabwo ari yasobanuye wowe, aho ukomoka ntabwo ariho havuze uwuriwe, ahubwo wowe nyirizina uri muri Kristo Yesu, uri umwana w'Imana isumba byose, uri umwuzukuru wa Aburahamu, uri ishyanga ryera. Nusobanukirwa ineza y'Imana, bizaba bihagije kwisobanukirwa kandi Imana yo mu ijuru, Imana itananirwa, Imana ibera hose icyarimwe, Imana umugaba w'ingabo, nyiramagare n'amafarashi, ntabwo yiteguye kuguta mu nzira. Oya, ahubwo imigambi yayo ni myiza kuri wowe kandi igambiriye kukugirira neza. Ndasoza nkubwira ngo witarure, utere umugongo abisha b'inzozi, kubera yuko ni intwaro ya Satani ituma ubushake bw'Imana budasohora ku buzima bwawe. Ariko Imana iragukunda kandi kwitayeho kandi igambiriye kukugirira neza.
Shalom, Imana iguhe umugisha. Reka ngusabe dusengane nanone dushimira Imana muri uyu mwanya mutoya tubanye hano mu ijambo ry'Imana. Isumba amahanga n'ibihugu ushyirwe hejuru mu izina rya Yesu. Ndagushimira iri jambo rivuye ku ntebe yawe yera. Ushimye kuganira n'umukumbi wawe. Ari ab'iki gihe ndetse n'abo mu binyejana bizaza, reka mwuka wera ukomeze gutazura iri jambo ryera imbuto nyinshi kandi zigumeho. Ubushake bwa data busohore ku baremwe bose bari mu isi mu izina rya Yesu. Nsengeye umuntu Mwami Imana Nyiringabo wantumyeho, yaba ari umumama, yaba ari umupapa, yaba ari umwana, yaba ari umusore, yaba ari inkumi, mu izina rya Kristo w'i Nazareti, ngo yongere kugira kugendererwa kuri divine, agire guhishurirwa kudasanzwe, kubasha gutuma asobanukirwa ineza y'Imana ku buzima bwe mu izina rya Yesu. Mwami w'amahanga, gitare gikomeye, ahubwo asobanukirwe rwose, anahishurirwa ineza yawe n'umugambi wawe kuri we, kandi imigambi yawe isohorere guhesha izina ryawe icyubahiro. Urakoze Nyiringabo, Mucunguzi wanjye. Uhire kandi uha umugisha umuntu wese uzashobora kureba iri jambo ryawe akarikurikira, rihindura ubuzima bwe muri iki gihe ndetse no mu gihe kizaza. Urakoze Mwami, mu izina ryera rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Yesu aguhe umugisha. Shalom, shalom.